Ndabashuhuje bene data wa Kristo bavandimwe bana b'Imana, mbashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Bifuriza weekend nziza, bifuriza amahoro y'Imana ishobora byose. Hari ijambo Imana ishyize ku mutima muri kino gitondo nifuje ko twasangira. Aya magambo aboneka muri Itangiriro ry'igitabo 39 umurongo wa 2 n'uwa 3. Uze gusoma titire yaho ngo nyirabuja wa Yozefu amwoshya ngo basambane. Ariko reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Mbere ko dusoma, nkwifuriza ko wanesha ibishaka ko musambana. Usambanye buri mu buryo bwinshi, usambanye bw'imyuka mibi, usambanye bw'amadini, usambanye bw'amagambo, usambanye bwo kuraragiza umutima, usambana biri mu buryo bwinshi. Rero birashoboka ko hari ibikoshya ngo usambane nabyo, kuko umwuka niwe urimpaye aka kanya, nta na gahunda numvaga nari mfite, ariko umwuka ararimpaye. Mana dufashe cyane. Rero nta nduru rero ivugira ubusa ku gasozi, nta jambo ry'Imana rimanukira ubusa, ahubwo riba rifite impamvu mu mitima y'abantu b'Imana. Hanyuma rero Yozefu muribuka ko yagurishijwe na bene se kugira ngo inzozi zidasohora. Mana dufashe. Hari ibintu byifuza ko inzozi zacu zitasohora, hari ibintu biturwanya kugira ngo inzozi zacu zidasohora, hari ibintu byahagurukiye kuturwanya kugira ngo zidasohora. Byashoboka ko harimo uburwayi, byashoboka ko harimo inzara, byashoboka ko harimo ubukene, ndetse no kubura yo kwishyura inzu, byashoboka ko harimo ibyo kubura, ibyo harimo kubura ibyo kurya. Ariko ibituma inzozi zitasohora byo ni byinshi, n'ibishaka gusambana nawe ni byinshi, uburyo bumwe cyangwa ubundi. Niyo mpamvu mushiki wanjye mwene data, igitondo ijambo ritumanukiye twese ritwingingira kugira ngo tube maso kandi turebe imbere, dutegereze igitondo twiringire Uhoraho, kuko niwe uzakora imirimo azirukana Satani kandi azategeka isi yose. Haleluya. Kadusome mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka aba kumwe na Yozefu, agira ukuboko kwiza, aba mu nzu ya Shebuja umunyegiputa. Shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi ko Uwiteka yamuhaye kugira ukuboko kwiza kucyo akoze cyose. Amen. Haleluya. Nuko Yozefu aragenda kwa Potifari, muka Potifari washatse kuryamana nawe, ngo niwe muntu abahanga muri Bibiliya batubwira ko ngo uyu mugore niwe wadukanye ibintu vitamini, kwambara ubusa ukerekana ibibero uri umuntu w'umubyeyi cyangwa umukobwa, niwe wabyadukanye. Ubwo rero nagira ngo abazumva ubutumwa bose bamenye yuko bari kurepeta iby'abandi babanjije. Mini zataye garantu uyu mugore, nuko izina rye numva ryibagiwe, kereka ndebye aho ryanditse. Ubundi niwe muntu wadukanye mini, ngo abakozi bahataga iwe ibirayi, ngo kubera kwitegereza ibibero byiwe ngo hari n'igihe bikataga intoki ngo bamurangariye. Niwe rero wazanye ibintu by'ubusambanyi no kwambara ubusa, agira ngo na Yozefu bazasambana. Byashoboka ko muri abo bakozi hari abo yajya agasambana nabo, yibeshya kuri Yozefu agira ngo nawe ameze nk'abandi. Umunsi rero ijambo n'ubu mwuka ambwira ngo nkubwire ngo wisa n'abandi, kandi ibyasambanyije abandi wowe reka bitagusambanya. Nibiza bisanga udasa n'abandi. Haleluya. Nibiza bisanga udasa n'abandi. Mwene data mushiki wanjye, nibiza bisange udasa n'abandi. Akuzaho nta kizayibuza kuza, Yesu yarabivuze. Ariko nibiza bizasange udasa n'abandi. Imana idufashe cyane. Nibiza bizasange udasa n'abandi, kuko iyo bisanze usa n'abandi bikunoboramo amaso nka Samusoni. Iyo bije bigasanga usa n'abandi uhinduka nka Ananiya na Safira, uburiganya burakubata. Kandi barokore mu kuvugisha ukuri, ibinyoma mubireke. Ni ukuri aya matelefone mujya muyacumuriraho kenshi, kandi nimubyite icyaha, nimenye ko ari icyaha. Umuntu yakubaza ngo uriye ute, ndi mu mujyi kandi wigeze uva mu rugo. Umuntu yakubaza ukavuga ibitari byo. Reka rero Satani itazasanga usa n'abandi, nisanga usa n'abandi zagushobora, kuko icyo tubarusha ni uko tudasa n'abandi. Kudasa n'abandi nibwo butsinzi. Rero mureke duse n'abana b'Imana. Bene se bagurisha Yozefu kugira ngo inzozi zidasohora. Hari ibishaka kugurisha ngo zidasohora, hari ibishaka kugurisha ngo inzozi zidasohora. Ariko ko Yozefu yari afite umugisha ku Uwiteka, yaragiriye umugisha ku Uwiteka, niyo mpamvu yageze kwa Potifari. Kuko Imana kuba kuri Yozefu
nuko ngo agira umugisha shebuja ngo abona yuko Uwiteka ari kumwe na Yosefu ngo maze Uwiteka ko Uwiteka yamuhaye kugira ukuboko kwiza kucyo akozeho cyose nagusabira ngo umugisha muri gitondo kugira ngo icyo ukozeho cyose giguhindukirira umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Uko niko Yakobo nawe yagira umugisha kwa nyirarume Labani. Si uko Labani yakundaga Yakobo, ahubwo ni uko Uwiteka yakundaga Yakobo. Imana zifasha cyane. Ntabwo Labani adukunda, nigeze nababwira nti iyi si niyo Labani wacu, niyo marume. Kandi baciye umugani ngo nyokoro makuru makubona. Iyi si rero ituruma itureba itabwo ko tubabara, ahubwo ni ko iteye ibishaka kutubabaza. Niyo mpamvu bene se Yosefu bamugurishije, niyo mpamvu Yakobo yagiye kwa nyirarume amushyiraho ibigeragezo akajya ahindura amasezerano ngo inshuro cumi, niko bibivuga. Yahinduye amasezerano inshuro icumi kugeza ubwo Yakobo yaje kureba amanyanga ya nyirarume. Bigezeho amaze kubona intsinzi abwira nyirarume Labani ati, iyo ukuboko k'Uwiteka kutaba kuri jyewe nta cyiza nendaga gukura iwawe. Iyo Imana itabana natwe nta cyiza twendaga kuzakura muri iyi si. Ariko mwene Data mushiki wanjye, aho uri mu buhungiro, aho uri mu gihugu, ndakwifuriza kugira ngo ukuboko k'Uwiteka kube kuri wowe. Ndakwifuriza kugira ngo Imana nyiramahoro ikweze. Ndakwifuriza kugira ngo ubane n'Imana by'iteka. Kandi muri iyi minsi ya none abantu ntabwo bazi ko ari igihe cyo gushaka Imana gisohoye noneho mu buryo butari ubwo gukina. Kuko ni igihe kitari nka cya kindi wari umenyereye, ni igihe kitari nka cya kindi wanyuzemo, ni ibihe bigiye kuza bigoye, ni ibihe bigiye kuza biruhije, yego ni ibihe mwene Data biruhije. Niyo mpamvu uhamagarwa kugira ngo ube maso, niyo mpamvu uhamagarwa kugira ngo wegere Imana, niyo mpamvu uhamagarwa kugira ngo uhindure gahunda kwajyaga witwara bidakwiriye. Mu izina rya Yesu Kristo uhindure, kuko nudahindura isi iraguhindura, nudahindura ibihe biraguhindura. Ariko ari kuhindurwa na Kristo, akugumane mu biganza byiwe kandi ugendane nawe. Reka rero hamwe n'iri jambo rigira icyo ari guhinduraho, naho ibishaka kugusambanya ni byinshi, ibishaka kugira ngo inzozi zawe zidasohora ni byinshi, ibishaka gutuma utagera Kanani nk'abandi ni byinshi. Yego ndabizi warabibwiwe, ushobora kuvuga uti ko nabibwiwe se. Imana igihindura amasezerano, nihindura amasezerano nibyo koko, ariko iyo umuntu ahindutse iramureka, kuko ntabwo inkozi z'ibibi zizagera hera hayo. Imana nihindura amasezerano, ahubwo umuntu niwe ugiye yica. Iyo umaze kuyica rero ntabwo Imana yasohoza ibintu utakirimo, ahubwo ibihundi wabaye maso niwe ibiha. Niyo mpamvu birya abarambije abarambiwe bagiye. Reka rero urambye ushikame mu Mana, ureke kurambirwa, kuko igihe gisigaye ni gitoya kugira ngo tugororerwe byasezeranijwe. Hari ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana bugiye kuza, kandi Yesu niwe mukwe, turi abageni, kandi inkwano yatangiye igorogota ku musaraba saa cyenda. Niwe yaducunguriye avuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Haleluya, haleluya. Nimuze bene Data, twegere Uwiteka n'abazatwegera, kandi tumushakishe umwete tuzamubona. Rero nkwifurije aho uri hose kugira umugisha w'Imana muri weekend. Uwiteka guhire muri weekend ibishaka kurwanya ubugingo bwawe ngo inzozi zidasohora byose bikurweho. Bamuka Potifari bareze, aho hanze hari za maraya nyinshi, za maraya z'uburyo bwinshi. Ushobora kuvuga uti sisambana. Oya, ubusambanyi buri mu buryo bwinshi. Ushobora kubusambana n'imyenda, ushobora kubusambana n'inkweto, ushobora kubusambana n'isi, ushobora kubusambana n'ibyo kurya, ushobora kubusambana n'ibyo kunywa, ushobora kubusambana n'amagambo yakurenze, ushobora kubusambana n'ibyifuzo bitari byiza, ushobora kubusambana n'imirebere itari myiza, ushobora kubusambana n'imisengere itari myiza, ushobora kubusambana no kujarajara mu madini buri kanya, ushobora kubusambana n'umutima wawe uhora ujahagurika. Ariko uyu munsi Uwiteka arakuvana muri ubwo busambanyi bw'uburyo bwinshi, kuko iyi si niri kudusambanya, kandi Satani niwe mugome uyiyoboye, kandi n'umubiri wawe nawo ushobora kwifuza iby'Imana iti idashaka. Reka rero muri ubwo busambanyi umaze guhishurirwa uburyo bwinshi ubuzibukire, kuko ariko Umwuka yambwiye ngo mbibabwire kugira ngo mubuzibukire. Uwiteka tugirire neza. Reka rero mbifuriza amahoro y'Imana abari kure n'abari hafi, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abakirimo, kandi nifurize
n'abarwayi gukira mu izina rya Yesu Kristo aho bari mu bitaro no mu ngo zabo nifurize n'abari mu nzu z'imbohe kubohorwa abarengana barenganurwe abazira ibyaha bakoze bihane uwiteka bihanisha kugira ngo batazongera gukora ibyo byaha kandi nifuriza abadafite ibyo kurya kugira ngo uwiteka apfuma turya ipfutse cyo kiburyo aze kwifuza ko ibyaremwe byose haleluya nifuriza abantu bose badafite amahoro guhabwa amahoro abonerwa muri Yesu Kristo nifuriza itorero ry'Imana ngo Imana itwubake nk'amabuye mazima turufatiro ruzima rwa Kristo rwubatse ku rufatiro arirwo jambo nk'umutsima ndetse n'amazi nk'isosi ariyo mazi y'ubugingo maze tubashe guhagarara tudatsinzwe n'urubanza nk'ukabera twiyoborere mpande zose Imana ihabe kandi atubere ingabo idukingira mu izina rya Yesu Kristo witeka Imana tubere rufatiro ruzima rwubakwaho intumwa n'abahanuzi haleluya witeka Imana atubere amagare n'amafarashi turwanisha mu ntambara ziri imbere yacu kugira ngo tubashe gutsinda witeka Imana afashe abapastori abavuga butumwa abadiakoni n'abanyamasengesho abaririmbyi abakristo witeka Imana afashe abantu bose muri rusange witeka Imana atanga ubutumwa mu mitima y'abapagani bakizwe nabo babasha kumenya ubuntu twagiriwe ndetse n'imbabazi z'Uwiteka haleluya urakoze Yesu kuko ubyumvise urakoze gukuri Imana yacu bwite urakoze kuri data utari data wacu haleluya urakoze gukuri mu ruhande rwacu bishari ntawe urakoze kuko ugiye kurengera ubwoko bwawe urakoze kuko ugiye kuzaduha Kanani reka twese kugira ngo tuzagere twejejwe reka turinde ibyaha n'ibisa nabyo turinde ubusambanyi bw'uburyo bwinshi twamaze kubona reka turinde kurangara reka turinde ba mukapotifari bashaka kudusambanya mu buryo butandukanye reka turinde ibiduhiga bishaka gutuma inzozi zacu zidasohora mu izina rya Yesu Kristo reka uturinde ibyatuma ducika intege kandi aho tugenda tugendane nawe kandi nawe ubane natwe reka twiyegereze cyane kurusha uko imyenda twambaye itwegereye haleluya reka twegere cyane murengezi w'ubugingo bwacu kuko tutagufite ntitwabaho kandi ukomeze kuduha ubwenge mpano yo kumenya no gusobanukirwa mpano yo kwirinda no guca bugufi mpano y'urukundo gukorusha byose kubingenzi haleluya mu izina rya Yesu Kristo ndasenze n'inginga ngo ubwami bwawe buze ku muntu wese ndasenze n'inginga ngo imbaraga z'ijuru zururuke yego ndasenze n'inginga ngo ijuru ryurukire gutabara ubwoko bwawe haleluya ndasenze n'inginga ngo Elohima Donai Jehovah Rafa wegere ubwoko bwawe cyane kuko ni igihe cyo kuturengera kuko ni igihe cyo kutwegera kugira ngo tubone izindi mbaraga twambike imbaraga ducebure nk'uko Eliya yacebuye mu gihe cy'Ahabu twambike imbaraga ducebure nk'uko Elisa yacebuye mu gihe yategwaga n'abana b'ibirara mu nzira bashaka kumutuka hari ibidutuka byinshi bishaka kudutuka no kudushiraho isoni ibyo byose urabireba Mana reka imigambi yica cross ifatwe mpiri mu izina rya Yesu Kristo hari uburwayi twize inyitaranizeho ngo bose tubufashe mpiri mu izina rya Yesu Kristo hari amarya no hino hari uburozi buduhiga hari abicanye bose bafatwa mpiri mu izina rya Yesu Kristo kandi mwami Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo igihe nikigera tuzabone ibyasezeranijwe urakoze Yesu migabane yose abantu bari batataniye nko mu gihe cy'amagufwa yumye Imana ndabakweretse reka yongere yogeranye amagufwa yumye kandi yongere amere yongere umuyaga uhuhe buhanuzi bwongere buyagereho hanyuma amagufwa yegeranye abanyarwanda begerane twongere duhaguruke twambara imbaraga maze imitsi yongere ize inyama zitohe twongere duhumeke twongere duhabwe imbaraga dutahe muri gakondo kandi basa ni baratina batobira yabono n'umurimo abo turabirukanye mu izina rya Yesu Kristo twirukanye basiba bahora bajya kudusisibiranyaho baduteranya mu izina rya Yesu Kristo twirukana abanaki n'abahiti n'abahivi twirukana abagibeoni twirukana indyarya z'abafarisayo n'abasadukayo mu izina rya Yesu Kristo turafata mpiri imbaraga zose za shitani turafata mpiri ikintu cyose gitatewe n'Imana turakiranura ikintu kidakomotse ku Mana turagikubita hasi turahamagara Imana twese se umwami wacu Yesu Kristo ubwiza bw'Imana burabagirane ku itorero ryawe komeza kurindisha ijambo ryawe nk'uko wabisezeranye natwe komeza kurindisha amasezerano nk'uko atangwa nawe komeza guturindisha ubwiza bw'Imana urakoze Mesiya mwiza reka mu izina rya Yesu Kristo amateraniro aze kuba meza kandi yoborwe nawe abateranye mu izina rya Yesu Kristo bagire neza abiteranije ku bushake babizi kubera inyungu zabo bwite nabo baburiza amahoro mu byaha ngo babashe kumenya Imana y'ukuri mu izina rya Yesu Kristo urakoze kuko byose ubyumvise
amahoro n'imigisha bitangwa na Kristo bibonererwa umwami wacu Yesu Kristo bikomeze kuba natwe mu biganza byawe niwe nshyize ubugingo bwacu nabera bose n'inyama n'amaraso ngo birindwe ibeho umugabo iyo none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen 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 mwakire ijambo ry'Imana Radio LVE, la voix de l'espérance.